ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uyu ni umuhungu w'abanyarwanda Jessica zo mipanga icyogire mu nkuba umwami w'abagoshi murabizi za title zanjye iyo mvuze ngo noneho ngo aba diaspora baraza kuza kumitana ngira ngo murareba hanga handi mo ndagenda nitambagirira gake gake hanga handi muri apartment muri za apartment zazituyemo aba diaspora benshi ubwo mu ba diaspora umaze gutera imbere aba yarafashe ideni ry'inzu uwo ngo nyine ngaba yarateye imbere kurenza abandi so ahanga ha muri mu maragenda mubona ngenda genda gutya nzenguruka hose na ahantu babatuye ufite gusanga muri apartment imwe hatuyemo nk'abantu nka 500 nyine hameze nk'ikigo cy'amashuri urari inkuru yatangiye so aha hantu ndimo ndagenda genda gutya haba hari mu buzu bwinshi bamwe batuye hasi kuri level yo hasi abandi batuye hejuru ngira ngo muri ugende ubibona ko ari etage aha hantu ndimo ndagenda ugasanga inzimwe yishyurwa wenda nk'igihumbi na 500 cyangwa se igihumbi na 200 biterwa naho nyine umuntu atuye uko hameze ariko wenda kohera ko aho nagenze uyu munsi hagaragara nka hari isuku ihagije ndetse ukabona amazu ameze nkaho agifitemo agasura n'akarange ahangaha ashobora kuba hishyurwa amafaranga nibura nk'igihumbi na 500 muri icyo gihumbi na 500 ugasanga muri icyo gihumbi na 500 umuntu ku kwezi akorera 2600 mu kwezi uwo muntu ukorera 2600 ntaga ry'umuyaga uwo muntu ukorera 2600 afite abafamiliye uwo muntu ukorera 2600 afite utundi tudepanse arakenera kunywa amazi araza kuza gukenera guca ahantu anywa agafanta araza kuza gukenera ndimo nagenda mpabereka kuko baramwe ngo Jessica izo mipango ngo ukora video zo mu nzu gusa ngo ntujye unatwereka ngira ngo muri muragenda muhabona sasa uwo muntu araza kuza gukenera nibura niba wenda ari umukobwa afite umufiance atiretana nawe muri Afrika akeneye kumwoherereza nibura amadolari nka 30 cyangwa 20 kuko ntibajya bayarenza muri bya 2600 mwe mwakoze imibare niba mwankurikiye neza yasigaranye amafaranga angahe ayo mafaranga akaza none kugira gute akaza none gukenera kuba yanasevingamo ngazagura inzu cyangwa se azagura ikibanza cyangwa se wenda za azagura imodoka nziza yo kujya agendamo yasigaranye angahe yasigaranye nibura amafaranga atari hejuru y'amafaranga 500 cyangwa se 300 aho ngaho ni ku bantu bazi gusavinga abo ngaho ni ku bantu bazi gusavinga utazi gusavinga we rwose ari n'igifite gusanga yaragiye no mu ideni nibyo rero maze iminsi ngarukaho mvuga nta ba diaspora ubuzima babayemo bareke gufakinga life hari abantu benshi cyane batuye mu bihugu byo hanze tuzi bamaze imyaka 20 imyaka 15 badatata ruko banze igihugu atari uko bakurikiranwe n'amategeko atari uko bafite ikibazo mu gihugu ahubwo ari ubushobozi ariyo mpamvu nyine badata ibyo ni ibintu bibaho cyane rwose ni ibintu bizwi so impamvu nahagurutse gukora zino video nkuko nabibabwiye no kugira ngo mwongere mwikubita gashyi mwitekerezeho mushobora no kubana muri abantu nka 5 ariko mugase mugasevinga kantu runaka mushobora kubana muri nabantu 10 mugasevinga kantu runaka mukaza mukinvestinga mu bihugu by'iwanyu hari systeme numvise ngo bashyiriye aba diaspora yo kugira ngo biteze imbere ndagira ngo mwese muzagende muyoboke niyo mpamvu mankora zino video uyu munsi rero nagiye kubona mbona ndabyutse mu gitondo tsanga message zimbwira ziti Jessica izo mipango turagira ngo uze kuza kuduhwiturira ngo abana b'abanyamurenge bamaze kugera hanze bagahinduka bakiga imico mibi bakiga gushaka kwisanisha n'abanyamahanga ngabo ngabo nabo nguze kuza kuba duhwiturira ndavuga nti rwose si ibyo mumbwiriza ndaza kuza kunyuzaho akanyafu cyangwa se agashari kandi mbereke
ikintu kimwe cica abantu baba hanze ni iki ikintu kibica hari ukuntu uhura n'umuntu ukareba uburyo yambaye ukareba n'ingenda arimo aragenda ukagira ngo wenda nibyo bishobora kuba byaguhindura nawe kuba umunyamerika kurenza uko wafata ibyangombwa by'abanyamerika icyo giye nawe ugashaka kwambara nka wa muntu kugenda umugara nka we imvugo kayihindura so ukugenda urushaho kwigana imibereho y'abandi kwiteza imbere kuri wowe bibi kibazo ukaje usanga nyine ugerageza gushaka kubaho mu bundi buzima butari ubwawe wagenewe ndibona agenda mpabereka dore cyakora aha ngaha nageze hari n'agapisine do agapisine mwakabonye ndagerageza urumva nyine niho hantu wenda bishobora kuba byatandukanira ubuzima bwo muri Afrika hariye wenda ubutabona pisine nkuko abandi bayibona niho hantu nyine bishobora kuba byatandukanira kuko pisine kugira ngo tuyibone bidusaba kujya kuri za bidusaba kujya inyandungu cyangwa se bikadusaba kujya kuri hoteli ariko bo nyine muri apartment bayifite tu niho hantu bishobora kuba byatandukaniramo gatoya ariko nyine byose ni bimwe so ibintu nababwira byo nuko rwose mwoka byaramwe ubuzima bwo hanze nyine ni ubuzima bwo hanze nubwo hanze nyine uyu munsi naregeje nyine nanye ndagerageza ndagoragoza kugira ngo cyakora baba bafite na za gym singi hari ni gym ari inyuma yanjye ni gym so urumva nge bafite du privilege tumwe na tumwe ariko si ibintu bya hatari urumva nawe ahantu bawikira inyuma 500 ubugomba kuhagira na ka gym so ahangaha inyuma yanjye mureba nyine hano inyuma niho hantu iyo ugiye gukodesha inzu niho hantu ugenda ukajya gusaba inzu nyine ni office urabanza ukaplyinga bakakwemerera cyangwa se bakakwangira biterwa nuko nyine wifashe mu gihugu cyo hanze nyine ya muri Amerika yaba n'ahandi biterwa n'uburyo nyine witwayemo mu gihe cyose uhamaze kandi ntago washobora kuguhereza inzu udafite akazi cyangwa se utamaze mu kazi amezi atatu ntago washobora kuguhereza inzu kubera ko buri tariki ya mbere kugeza kujya gatatu ino ofisi ibirimo irakusanya ibiceri nyine by'abantu bose babatuye hano muri zina apartment nyine tu urumva rero udafite akazi rwose ntago bashobora kugira gute kuguhereza inzu yabo do reba hano inyuma yanjye ni kuri landry ahangaha niho wabamesera nyine kumesa n'amafaranga ntago ari ubuntu hatazagira umuntu uvuga ngo Jesus yaravuze ngo kumesa ngo mu bihugu byo hanze ngo ni ubuntu uragenda ugashyiramo amafaranga ukamesa bya bindi bababeshya ngo twebwe ngo ntago tuduheruka kumesa ni nko kumesesha bisanzwe ni nko kumesesha bisa ahubwo twebwe imyenda yacu inameswa neza kwa kimeswa n'umuntu bira by'ibimashini unyoma mvusanga hanga hari bizenga ni iki cyose none yari nk'umuntu utagirise kuhagije usanga nyine imyenda inuka bazamitana so ahangaha rero mubona nimo ndagenda ahangaha ni kuri mailbox nukuvuga ngo mu bihugu byo hanze kubera ko bagira amabiri menshi amadeni ugasanga umuntu abayeho afite ideni rya telefone abayeho afite ideni y'ikigiriki ahangaha niyo baza kuza gufungura buri muntu wese nyine utuyemo hano abafite akamel box ke nyine ko kuza gufungura ngo arebemo impapuro baba bamwoherereje kugira ngo arebe amadeni afite arebe ibibazo afitanye na leta ahangaha rero niho bajya baza gufungura nkari nk'umuntu uri muri injira none ahangaha ugiye kuza kureba nawe mo hano muri mailbox yetu so iyo rero udafite mailbox ntago ububarizwa hano nyine ubutahabarizwa uriya mubona rero aba yaje gufungura kugira ngo nawe aze kuri mailbox ye aze agire gute afatemo impapuro z'amadeni nyine yamugenewe nababwiye ati ngiye kujya mbazengurutsa do bose barimo baramurareba amadeni yabo nababwiye ngo ngiye kujya mbazengurutsa nzabivuga nimushaka aba diasporah buriya nimushaka mumfate neza kuko byose ngiye kujya mbishyira hanze ku mugaragaro.